bashiki bacu muri hirya no hino muduteze amatwi muri uyu mwanya wo gusangira ijambo ry'Imana ndabashuhuje Yesu ashimwe muri kumwe na mwene so muri Kristo Pasteur Jean-Jacques Karayenga umushumba wungirije mu rurembo rw'iburengerazuba ADEPR munyemerere rero dusenge Imana mbere yuko dutangira kuganira ijambo ry'Imana turagushimiye uhoraho mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu tugushimiye ineza yawe n'ubuntu wagiye utwereka kandi tugushimiye uyu munsi uduhaye n'uyu mwanya tubonye kugira ngo dusangire ijambo ryawe n'abashiki bacu twese rero umwigisha n'abigishwa twese tuguciriye bugufi tugusaba kugira ngo umwuka wawe wera abane natwe bityo ijambo ryawe rikora icyo waritumye cyo kutweza no kudutunganya no kuduhanira gukiranuka kugira ngo tube dushyitse dutunganirijwe umurimo wawe waduhamagariye ndetse dutunganirijwe imirimo yose wifuza ko dukora tukiri muri iyi si ngaho uduhe umugisha kuva dutangiye kugeza dushoje mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye amen ndagira ngo bashiki bacu dusangire ijambo ry'Imana dusoma mu gitabo cy'imigani ibice 14 umurongo wa mbere ari naho dufite intego yacu reka dusome twitonze umugore w'umutima wese yubaka urugo ariko umupfu we ubwe ararusenya naho mu migani 14 umurongo wa mbere niwo dusomye wonyine kandi tukaba dufite intego ivuga ngo umugore w'umutima wese yubaka urugo kaba ari intego ihuye cyane n'izina mwitwa rya mutima w'urugo ndagira ngo muri make twibukiranye ubundi umugore wa pasteli ni umugore nk'abandi kuko n'urugo rwa pasteli ari urugo rubayeho nk'izindi gusa kubera umuhamagaro w'umugabo n'uburyo inshingano za pasteli zifatwa muri sosiyete bihita bituma umugore wa pasteli afatwa nk'umugore udasanzwe utameze nk'abandi iyo tuvuga umugore tuba tuvuga urugo kuko tutagomba kwirengagiza uruhare rwe mu mibereho yarwo kuva rushinzwe mu buzima bw'urugo rwa buri munsi ndetse n'uruhare rwe mu gutegura ingo zo mu gihe kizaza umugore aba hari uko habayeho umugabo kandi n'umugabo akaba hari uko habayeho umugore ari nayo mpamvu ingaruka z'umuhamagaro w'umugabo zongera zikagaruka ku mugore kuko bombi baruzuzanye Imana yagambiriye ko rero urukundo rw'abashakanye ruba urw'iteka ryose kandi rukaba rwubakiye ku mahame ya Bibiliya arebana n'urukundo umubano wa Kristo n'itorero niwo rugero rugomba kuba icyitegererezo cy'umubano w'abashakanye akaba ari nayo mpamvu abagore cyangwa se n'abagabo bakwiye gufatira icyitegererezo kuri uwo mubano wa Kristo n'itorero hanyuma rero ijambo ry'Imana rikatubwira hariya mu Befeso bice 5 rikaduha inshingano za buri wese mu bagize urugo havugamo inshingano z'umugore arizo kugandukira umugabo we nk'uko itorero rigandukira Kristo hakavugamo inshingano z'umugabo zo gukunda umugore we nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira ndetse hakavugamo inshingano z'abana ndetse n'iz'abagaragu mu rugo izo ntari bwinjiremo cyane uyu munsi inshingano rero y'umugore ni ukugandukira umugabo we no kugira uruhare runini mu burere bw'abana iyo bigeze kwa pasiteri ho kubera umuhamagaro usanga umugore n'inshingano zindi zireba umugabo zongera zikamugarukaho ariko uko byamera kose bisaba ko umugore kuko ari mwe turimo tuganira uyu munsi aba mu nshingano ze nubwo hari iyo ngorane imeze ityo inshingano ya Bibiliya mugore igusaba kugandukira umugabo wawe hariya nyine mu Efeso bice 5:22 ntusigane nawe kuko nta mahoro bizana ahubwo bizana ibikomere bikazana n'impagarara mu rugo umwanditsi w'imigani wagira ati utera imidugararo mu rugo rwe umurage uzaba umuyaga kandi umupfapfa
azahakwa n'ufite umutima w'ubwenge. Migani 11 umurongo wa 29. Ntabwo dukwiye gusiganira ku nshingano cyangwa zaba arizo dusabwa na Bibiliya nizo twinjijwemo n'ibihe tugezemo, ahubwo dukwiye gukora ku buryo niba tuninjiye mu icyo kibazo tugira imbaraga zo kukitwaramo zituma twibuka rya hame ritubwira ngo gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa. Mushiki wanjye rero unyumva, kugira ngo tubeho ubuzima bwuzuzanya mu miryango yacu hari ibintu dusabwa. Icya mbere, dukwiye gukunda Imana kuruta uko twakunda ikindi kintu icyo ari cyo cyose, ndetse kuruta n'uko twebwe ubwacu twakwikunda. Kandi nibyo dukora tukabishingirira ku cyitegererezo Imana yaduhaye. Ariko nk'uko itorero rigandukira Kristo, aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose. Ubwo ni Abefeso gice cya 5:24. Ikindi dukwiye kwitondera ni ukudakemura ibibazo dukurikije imitekerereze ya kimuntu, ahubwo tugashingira ku ijambo ry'Imana. Kuko inshuro nyinshi tujya duhura n'ibibazo tugashaka kubikemura kubera ko kwa runaka babikemuye gutya, tugashaka kubyitwaramo nk'uko kwa runaka babyitwayemo. Ndagira ngo mbabwire bashiki banjye, nta fotokopi y'urugo ibaho, kubera ko nta na fotokopi y'umuntu ibaho. Buriya buri rugo rufite umwihariko warwo. Ni nayo mpamvu nakunze guca akarongo ngo umugore wa pasiteri. Nabwo kandi izaba pasiteri zose burya nazo ntabwo nta fotokopi ya rumwe ku rundi. Gusa icyo duhuriyeho ni uwo muhamagaro, ni ukuba abadamu b'abapasitoro. Icyo ni cyo kiduhuza, ariko ugiye mu rugo rw'umwe ushobora gusanga rutameze nk'urw'undi. Niyo mpamvu rero tudakwiye gukemura ibibazo bihabonetse ngo dushingire ku mitekerereze y'abantu. Hari igihe usanga umuntu agera ahantu yananirwa, ugasanga arimo aravuga ngo yamazi akubwiye ngo winyiyuhagira, ngo nawe urayabwira ngo nta mbyiro mfite. Ugasanga umuntu arakemuza ikibazo umugani ntagishingire ku ijambo ry'Imana. Nshuti y'Imana, dushingira ku ijambo ry'Imana kuko ari ryo rifite umuti ukwiriye. Zaburi 119 umurongo w'165 aratubwira ngo abakunda amategeko yawe bagira amahoro menshi nta kigusha bafite. Amategeko y'Imana rero n'iryo jambo ryayo, nukunda kwishingikiriza ku ijambo ry'Imana uzagira amahoro menshi, kandi n'ibigusha bizaba ari ntabyo cyangwa bibe biki. Mu Baroma ho cya 15:2 aratubwira ngo umuntu wese abere mugenzi we inyunganizi amukomeze. Ni byiza ko uberaho gukomeza abandi aho kugira ngo ube igisitaza. Umuntu wese ukomoka kuri Adamu agira intege nke ku buryo akwiriye kumufasha, cyane cyane kw'ababiri baruta umwe, kuko babona ibihembo by'imirimo myiza yabo nk'uko umubwiriza abivuga mu bice 4:9. Umufasha wa pasiteri rero akeneye kumwuzuza mu rugo rwe, abonekamo igihe kidahagije, ndetse n'umwanya wo kuzuza inshingano ze neza ukaba muke. Umugore rero wa pasiteri mu kumwuzuza akeneye kuziba icyuho cy'umutware w'urugo uboneka gake. Ariko simbivugira gushyigikira ukubura mu rugo kwa pasiteri, ahubwo ndavuga igihe bibaye ngombwa ko bimubaho kubera ko mu murimo we atigenga. Ni ukuvuga ngo hasimpurwa urwitwazo pasiteri rwo kuboneka gake mu rugo rwe, oya. Ahubwo inshingano za pasiteri hari igihe biba ngombwa nawe mugore ukabibona ko zitarimo zimwemerera kuboneka ngo izuze inshingano z'umutware w'urugo nk'uko bikwiriye. Aho rero ziba icyuho, kuko mwene Adamu wese adashobora kugira imbaraga zo gutungana nk'uko bikwiriye. Biranashoboka ko bishobora kuba n'intege nkeze, nawe mufashe
kuko icyatumye Imana ikuzana kagushyiraho ngaho nawe ni umuhamagaro wundi urimo kugira ngo ufashe pasiteri ahagarare mu mwanya ukwiriye. Bashiki banjye rero kugira ngo tubeho ubu buzima mureke tuzuzanye kandi umuntu wese amenye ko afite uwo muhamagaro wo kuziba icyuho kuri mwenesi. Ndagira ngo turebe gatoya aho umugore wa pasiteri atandukanira n'abandi bagore basanzwe. Ese umugore wa pasiteri atandukaniye n'abandi bagore? Icyambere, kubera ko ari umugore w'umuyobozi w'abantu, ahora ahanzwe amaso na bose. Abantu baba bashaka kandi si ukumuhanga amaso wenda bamwigiraho, ahubwo akenshi ni ukumushakamo agakosa akariko kose yakora. Icya kabiri, agira ingorane zo gufatwa nk'umuntu udasanzwe kandi ubundi ari umuntu nk'abandi bose. Ugasanga abantu barashaka kumufata nk'umuntu udasanzwe no kumutwara nk'umuntu udasanzwe kandi nawe ari umuntu nk'abandi bose. Iyi ni ingorane abagore b'abapasiteri bihariye. Indi ni uko ari we muntu wa mbere ugerwaho n'ingaruka z'umurimo w'umugabo we. Iyo umugabo ahuye n'ikibazo mu muhamagaro, gihita kiba ari we gisikamira bwa mbere nk'umugore we. Ikindi, asabwa gutanga igitambo kirenze kuko atanga n'umugabo we, ndetse akongeraho n'ibindi byagombye kugirira umumaro urugo, kuko niba umugabo atari mu rugo yamutanze azakenera n'itike, niba mujyana kure azakenera uburyo ahagera, azakenera nawe kubona ibimurengera aho agiye, byakagombye kuba birimo birengera urugo. Ndagira ngo mbabwire bashiki bacu, umugore wa pasiteri ni umuntu usabwa gutanga igitambo kirenze mu gihe undi w'umukristo usanzwe azagatura amaturo akagenda akanaboneka ahabonekeye. Wa pasiteri we ntibimwemerera kuko aba yaratanze ibirenze. Kandi ibyo wa wundi asabwa na mukapasiteri nawe akabisabwa, ntabwo bazajya mu byiciro ngo bamusi nawe azajyamo. Akenshi nanone yisanga arimo yubahiriza ibyifuzo by'itorero kandi n'inshingano y'umugore mu rugo nayo imutegereje. Uzasanga inshuro nyinshi hari imburanya zivuga ngo pasiteri yagiye wenyine, ngo ntajya aherekeza pasiteri, ngo ntagira gutya ntagira gutya. Nyamara ubwo nawe afite abana bato, nawe afite abagomba kwitaho n'izindi nshingano z'urugo ziramureba, none pasiteri ntiyanahabaye. Iki nacyo ni ikibazo, ariko ni cya kinini ndimo mvuga kimutandukanya n'abandi. Bashiki bacu, mu byo mugomba gusengera ni ugutekereza ese dutandukaniye he n'abandi. Ikindi, asa n'ubaho ubuzima butari ubwe bwite kuko asabwa kwibombarika nka mukapasitori, kugira ngo mukapasitori abeho ubuzima bwe bwite yisanzure, yumve icyo bita freedom muri iki gihe mu Cyongereza. Ntabwo byoroshye kuko ashaka akenshi kubaho muri kondisiyo arebwamo n'abakristo kuruta uko we yabaho nkawe ku giti cye. Ikindi, kubona inshuti biramugora, ndetse n'izo abonye babana atisanzuye kubera umurimo w'umugabo we. Ntabwo yisanzura nk'abandi bagore kubera ko nyine asabwa kwitwara gipasitoro kandi atarigeza n'abawe. Ntagira uburenganzira bwo kwerekana uruhande abogamiyemo mu ruhame kubera ko ibyo akoze akenshi bigira ingaruka ku mugabo cyangwa bikamwitirirwa. Niba habaye ikibazo kugira ngo abone ukuntu avuga uruhande ahagazemo, nabyo biba bimugoye. Ubu nabwo ni uburemere bumuteza igikomere agendana mu mutima we. Kindi, ahura n'umutego wo kwisanga mu buzima bumurenze ubushobozi atigeze ateganya. Ashobora guhura n'abashyitsi mu buryo budasanzwe, ashobora no guhura n'ingendo no kwimuka hato na hato. Ibyo byose ni umwihariko mukapasiteri ahura nawo umutandukanya n'abandi bagore, ariyo mpamvu haba hakwiye kubaho umwanya wihariye w'abagore b'abapasiteri nk'uyu nguyu tubashimira
wa mutima w'urugo ubundi iri zina mwitwa wa mutima w'urugo naryo nasanze tugomba kurivugaho ariko kugira ngo ntabwo turi buritindeho ahubwo nashatse kugira ngo turivugeho turimo tureba mbese iri zina riratwerekeza hehe ubwaryo rifite gisobanuro ki akamaro k'umutima mu mubiri ni akamaro gakomeye nifuza ko rero tukavugaho hanyuma turebere hamwe icyo umugore yakuzuza ngo abe koko umugore w'umutima w'urugo munyemerere dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'imigani ibice 31 duhere ku murongo wa 10 haratubwira ngo umugore w'imico myiza ninde wamubona arusha cyane Marijani igiciro mutima w'umugabo we uhora umwiringira kandi ntazabura kunguka ahora amugirira neza ntabwo amugirira nabi igihe cyose akiriho ashaka ubwoya bw'intama n'imigwegwe anezezwa no gukoresha amaboko ye ameze nk'inkuge z'abagenza azana ibyo kurya bye abikura kuri abyuka kare butaracya akagaburira bo mu rugo agategeka abajabe imirimo ibakwiriye yitegereza umurima akawugura awutezamo urutoki mu by'inyungu ivuye mu maboko ye akenyerana imbaraga agakomeza amaboko ye abona yuko ibyo akora bimufitiye akamaro kandi nijoro itabaza rye ntirizima afatisha ukuboko urubambo ruriho pamba intoki ze zigafata igiti aho tuzi aramburira abakene ibiganza kandi ndushyi akazitiza amaboko ntatinyisha bo mu rugo rw'igihe cy'imbeho kuko abo mu rugo rwe bose bambaye ibikomeye by'imihemba yibohera ibirago by'ibisuna imyambaro ye n'imyenda y'ibitare byiza n'imihengeri umugabo we amenyekana mu marembo y'umudugudu yicaranye n'abakuru b'igihugu Imana idufashe nifuje ko mwebwe mwakomeza mugasoma mugiraho musimbuka ariko jyewe reka nkomereze ku murongo wa 29 abagore benshi bagenza neza ariko weho urabarusha bose ubutoni burashokana kandi uburanga bwiza ni ubusa ariko umugore wubaho witeka ni uzashimwa Imana ibaho umugisha aya magambo dusomye niyongera ngo tuze kwifashisha tureba icyo umugore yakuzuza kugira ngo abe koko umutima w'urugo ubundi akamaro k'umutima mu mubiri ni ugukwirakwiza amaraso ndetse na ogusijene mu tugingo twose tw'umubiri na twa tundi duto cyane tugize umubiri uko niko n'umugore akwiye kuba ameze nk'umutima mu rugo ni ukuvuga ngo kubura k'umugore byagombye kuba byahagarika amaraso y'urugo niba koko umugore ari umutima w'urugo akwiye kumva ko kubura kwe amaraso y'urugo yahagaze umwuka w'urugo wahagaze kuko ogusijene niyituma umuntu babara ko agihumeka kandi guhagarara k'umutima niko gupfa kw'ingingo z'umubiri zose zisigaye ntabwo wavuga ko umuntu afite mu maso heza afite amenyo meza afite amaguru meza afite imisaya myiza ngo biba bigifite agaciro mu gihe umutima wahagaze ahubwo ibyo byose nubwo bihari biba bisigaje guhambwa gusa uburemere bw'iri zina rero buguha inshinga ikomeye nka muka pastori mwumve umumaro mufite kugira ngo uru rugo rwa pastor nka mutima w'urugo uru rugo rube ruriho n'ubuzima bwubakiye kuri mwebwe kandi iyo umuntu adahagaze mu nshingano ze neza ubuzima bwose buba buhagaze n'ibisigaye byose biba bitaye agaciro iyo usomye bibiliya iduha umugore w'icyitegererezo dukwiye kureberaho muri iki gitabo cy'imigani nyine dusomye kira gice cya 31 hari ya duhereye ku murongo wa 10 havuga umugore w'icyitegererezo mu cyakora yusomye usanga nta hantu nta gice cyihariye kivuga umugabo w'icyitegererezo
ukoze ubushakashatsi muri Bibiliya usanga umugabo w'icyitegererezo ari Yesu Kristo. Hanyuma rero ariko twagize umugisha wo kubona igice kitwereka umugore w'icyitegererezo. Muri aya magambo dusomye turasangamo umugore Bibiliya yise umugore mwiza, umugore wubaha Uwiteka, ndetse akatubwira nuko nibyo akwiye kuba yuzuza. Dushingiye ku ijambo ry'Imana, abakoze nkawe nibo babaye indashyikirwa mu kuba abagore b'umutima, mu kuba abagore babaye abagore beza, bakagira umumaro ndetse mu ngo zabo ndetse no mu ivugabutumwa. Ntagiye nsubiramo umurongo ku wundi, rero uyu mugore mu by'ukuri yujuje indangagaciro zikurikira, ari nazo zikwiye kubera icyitegererezo umugore wese ushaka kuba mutima w'urugo usa n'iryo zina. Icya mbere twasomye ngo ni ukugira ubuntu. Kugira ubuntu, iyo ibyo nibyo byarangaga uyu mugore w'umutima. Ikindi ngo ni ingeso nziza zituma ndetse n'umugabo we amenyekana mu mudugudu kandi akamenyekana neza. Ikindi ngo nuko mu bintu byose arangwa nyine no kuba uw'umutima. Ikindi nanone ni ubwitonzi, akwiye kuba umugore witonda kandi ufite imico myiza. Niko twabonye ni naho twahere dusoma ku murongo wa 10. Murongo wa 30 wo uratubwira ngo akwiye kuba ari uwubaha Uwiteka. Nta handi yakura izi indangagaciro keretse abanje akubaka umubano we na Kristo, akaba umugore wubaha Uwiteka. Ikindi twabonye byose cyasabye ko ugenda usoma ariya magambo witonze, ugakora n'ubushakashatsi, akwiye kuba agira ibanga, akwiye kuba yicisha bugufi, akwiye kuba ari umukozi, ndavuga utari umunebwe. Ikindi nabonyemo nkora ubushakashatsi muri iri jambo, akwiye kugira isuku. Isuku iyo uyirebye muri aya magambo avuga kuri uyu mugore w'intangarugero, usanga isuku atari ku myambarire cyangwa gukaraba gusa, ahubwo ni ukugira kumenya gushyira ibintu kuri gahunda, icyo twita ordre cyangwa oda mu Cyongereza, kumenya gushyira ibintu kuri gahunda. Ibyo ni ibintu bikomeye, kuko iyo umugore abaye umunyakajagari bishobora no kuzana umwuka mubi mu rugo, cyangwa se bigatuma amahoro n'ibihe byiza yifuzaga atabibona. Ikindi cyavuzwe nanone buriya bwitonzi burimo kuvuga make, discipline, mbese ibyitwarire ye, kwihangana, kumenya gutegeka umubiri we, akamenya gutegeka uburakari bwe. Ntiyumve igihe arakaye agomba guhita avuga nabi, oya, ni ukumenya ko acunga ururimi rwe, yaba avugisha umugabo anavugisha n'abana. Ntusanga ari wa wundi uhita yitura ikintu cyose umujinya. Njya nkunda kuvuga umudamu witwa Hana, ubwo yari ari mu rusengero akabwirwa nabi n'umutambyi, akamubwira ngo azageza aho isindwe rye, kandi yari arimo asenga kubwo umubabaro. Ariko Hana ntigeze asubiza umutambyi nabi, yaramubwiye ngo umuja wawe, mutekereze umuntu kwisa umusinzi uri mu rusengero ugahita umubwira ngo umuja wawe sinasinze, ahubwo ni umubabaro wamennye umutima. Ariko kwitwara, gusubizanye neza kwe, kwatumye umutambyi amubwira, amwaturaho ibikomeye, aramubwira ati umwaka utaha nk'iki gihe uzaba ukikiye umuhungu. Kandi ibyo umutambyi yavuze byashyigikiwe n'Imana. Bashiki bacu, rero uyu mugore ngo yagiraga ubwitonzi, uyu mugore w'icyitegererezo akwiye kuba arangwa n'ubwitonzi mu mivugire ye, adahubuka, amenya gucunga umubiri we, akawujera neza ntajye aho kamera imuyoboye. Ikindi agomba kumva abandi, kumenya kubategera amatwi. Ibyo byose ndimo mvuga nibyo turimo dusanga kuri uyu mugore w'icyitegererezo.
kumenya kumva abandi akabategera amatwi akishyira mu mwanya wabo. Ibi bituma yishyira no mu mwanya w'umugabo, akishyira mu mwanya w'abana, akishyira mu mwanya w'abagani urugo. Kuko umugore utagira ibi ngibi abafite ikibazo. Umugore utamenya kwita ku mugabo we cyangwa ku bandi bo mu rugo ni ikibazo gikomeye. Ikindi araganduka ku byemezo by'umutware we akamwubaha. Burya nta mugabo nubwo yaba ari pasiteri ate, nubwo yaba yuzuye umwuka ungana iki, nta mugabo udakunda icyubahiro cyangwa se nta mugabo wakwishimira ko umugore we amusuzugura. Mwibuke ko muri Petero hatubwira ngo twigire kuri, ngo mwigire kuri Sara ngo yajyaga yita umugabo we umutware we. Umugore wubaha Uwiteka kandi kugira ngo anasohoze ibi ngibi akwiye kuba umunyamasengesho, kuko urugo burya ruhora mu ntambara, byagera ku rwa pasiteri zo urwo rukaba umwihariko. Mico myinshi rero idahinduka ni ikibazo burya cy'amasengesho, kuko umuntu ntiyakuramo undi kamere ngo amutere mindi, ahubwo hari ibanga ryo gusenga rijya rihindura ibintu rigahirika ibikuta rigasunika imisozi. Umugore rero wubaha Uwiteka akwiye kugirira ibanga. Niyo usomye Bibiliya usanga umugore wa Manowa yaravuganye na marayika mu gihe bari bafite ikibazo cy'urubyaro, yarasenze ashaka Imana kugeza ubwo avugana na marayika biza kuba inzira yo kubona urubyaro, hari mu bacamanza 13 n'umurongo wa 13. Ntabwo rero umuntu akwiye kubaho ngaho ku bibazo urugo rufite, ubigo rwabo urugo rwa pasiteri cyangwa se n'izindi, ngo umuntu yicarire gusa, ahubwo kugira ngo abe umugore waba umutima w'urugo nuko akwiye kuba umunyamasengesho. Rimwe umwarimu wigeze kutwigisha aduha urugero rw'ukuntu yari umukongomani, noneho bafite urugo rwiza rwose, ngo baza gushaka umukozi w'umuzamu, aza kuza ari umurozi. Numva ndimo ndavuga ingorane zishobora no kuba, ugasanga urugo rurabeshwa rurabaho nabi binatewe n'uko abantu binjiriwe ntibabimenye. Hanyuma rero uyu muzamu w'umurozi, ngo bari batuye muri karitsiye bamwe abajura benshi, aho bazana uyu muzamu babona ntibongeye kwibwa, bamuramukunda rwose abatonaho, ariko yakoreshaga mu kurinda, yakoreshaga ubu burozi bwe, ngo ku buryo iyo bajyaga kuryama ngo yateruraga inzu akayimurira ahandi. Byaje kuba rero aho umugabo aza gutaha bitinze batanamenye ko uwo munsi ari butahe, aja buri inzu araragenda muri karitsiye ahinduranya karitsiye inzira buru. Byaje kuba ngombwa rero kwagaruka mu rukerera mu gitondo, agarutse noneho inzara yibona, agira ikibazo ati ko si inzu yaburaga iti. Nibwo rero yaje hashize iminsi ikibazo cyaramutinze mu mutima abaza uwo muzamu. Umuzamu amubwiza ukuri, amubwira ati buriya yo mugiye kuryama inzu ndayitwara. Baza kumenya ko bari bafite umuzamu w'umurozi, baje gutandukana nawe biruhije, bisabye amasengesho menshi. Ariko ndagira ngo nkubwire mushiki wanjye, nudafata umwanya ngo usenge hari bitazahinduka, hari n'ibyo uzabona byaduka utazi uko birimo biba naho birimo birabera mu isi y'imyuka aho hejuru. Uyu mugore rero wubaha Uwiteka akwiye kuba umunyamasengesho. Ikindi umugore uyu mugore kugira ngo abe umutima w'urugo agomba guhorana inyota yo kumenya ibyanditswe byera, ijambo ry'Imana, kuko nta handi yakura inama zaba iziyobora urugo rwe cyangwa izo kumufasha nawe mu rugendo. Dawidi we muri Zaburi, ijambo ry'Imana yatubwira muri Zaburi Zaburi 119 umurongo w'105 nako niho hatubwira ngo ijambo ryawe nitabaza ry'ibirenge byanjye ni umucyo umurikira ibirenge byanjye. Nanone mu byakozwe n'Intumwa 24:24 hatubwira uwitwa Durisira ngo yazanaga n'umugabo we Feliki kuryiga, yazaga kwiga ijambo ry'Imana, kandi aba bari abantu
bakomeye. Iyo rero ushyize ijambo ry'Imana imbere, ubona inama zigufasha, zigafasha abana, zigafasha ndetse nawe mu mibanire yawe n'umutware wawe. Mwibuke neza bashiki bacu ko ijambo ry'Imana ritubwira ko umukozi mwiza ari ubanza gushimwa mu rugo rwe, utegeka neza mu rugo rwe, agategeka abana be kumvira no kubaha rwose. Mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo ibice bitatu umurongo wa kane, bigaragara ko rero nubwo atari ko dutanga agakiza, ariko ingo z'abapasiteri akenshi zibaye inkomyi y'umuhamagaro w'abagabo, kubera ko abana batahawe imico myiza, batitwaye neza, bigatuma nibyo tuvuga, nibyo pasiteri abwiriza bita agaciro. Kandi ijambo ry'Imana rikatubwira ko yo mu rugo byatunganye n'ubundi buyobozi bugenda neza. Bigaragara ngo rero bashiki bacu imbaraga zikwiye gushyirwa mu gutunganya urugo cyane, kuko nk'uko nabivuze uzasanga pasiteri umwanya wari muke aho ngaho. Ubwo rero imbaraga inshingano nini cyane irabagarukaho bashiki bacu. Icyo mukizirikane ni ikintu gikomeye, kandi murabona ko Satani agenda agihagararaho kugira ngo azane ikimeze nk'icyorezo mu ngo z'abapasiteri. Mwibuke ko ikibazo cy'uko pasiteri adahari kitagombye kuba ari cyo duhanga amaso kuruta kwitanga mu gukemura ikibazo cyo gutuma ibintu bigenda neza, nubwo ari uko bimeze, nubwo watahabonetse. Ndibuka iyo dusomye muri Samweli wa mbere 25 n'umurongo wa 25, ariko ugasoma no muri iyo mirongo iwukikije, uburyo uriya mugore Abigayili yitwaye neza afite umugabo we wari ufite ikibazo ngo yari ikigoryi, niko bibiri yivuga. Ntabwo pasiteri ari ikigoryi, ariko twavuze ko atarimo asohoza inshingano ze. Uwo nashatse gutangaho urugero ni umugore we, uburyo yitwaye akazi bicyuho mu gihe umugabo we yari afite iki kibazo, hanyuma bituma akiza urugo. Mu gihe Dawidi yari azanye igitero cyo kururimbura, ndetse na wa mugore urumva ari kurimbukira mu bandi, ariko hagarara kigabo, hagarara neza, akiza urugo. Niyo mpamvu ngira ngo namwe mube ba Abigayili mwitware mu buryo buziba icyuho, bidatuma hari undi uwo ari we wese wagucisha mu ijisho, ahubwo icyuho gihari kizibe rwose. Ndagira ngo turebe gatoya ku ngero z'abagore bagiye bitwara neza, bahagarara neza, barira abana neza, baza kugira umumaro cyane mu ivugabutumwa. Babaye abamama beza, ndetse ukareba ugasanga abapapa ntibanavugwa, ariko baje kuba indashyikirwa mu ivugabutumwa. Reka uwa mbere mugire umubyeyi wa Timoteyo. Reka dusome twumve ikijambo ry'Imana rivuga ngo kuko nibutse kwizera kutaryarya kukurimo. Ni Timoteyo wavugaga Pawulo amwandikira ko abanje kuba muri nyogokuru Loyisi no muri nyoko Unike, kandi nzi neza yuko kukurimo nawe. Ariko woweho ubwo aho ngaho nahandi ngiye gusoma. Nanone Pawulo akibwira Timoteyo, ariko woweho ugume mu byo wize ukabyizezwa kuko uzi uwakwigishije, kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha ubwenge bwo kukuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Kristo Yesu. Ivugabutumwa aba bagore bombi bakoze muri Timoteyo riracyagira umumaro na bugingo n'ubu, kuko n'ubu Timoteyo aracyagira icyitegererezo cyacu nk'abakozi b'Imana. None ariko wakurikirwa asanga ngo byavuye muri nyirakuru na nyina, nibo bagize uruhare mu kugira ngo Timoteyo abe icyo ari cyo n'uyu munsi aba akiri icyitegererezo. Nshuti bashiki bacu, ni byiza ko mutekereza ku ruhare rwanyu kugira ngo izi ngo z'abapasiteri cyangwa se abana b'abapasiteri baveho igisebo, izi ngo zihagarare neza. Ni ugusenga Imana, ni ukwiga ijambo ry'Imana, ni ugukoresha uburyo bwose, namwe mukaba intwari nk'uko aba bagore babigenje.
Nanone Yohana wiswe Mariko. Dusome ijambo ry'Imana hari mu byakozwe n'umwa 12:12 haravuga ngo akibitekereza atyo asohora kwa Mariya nyina wa Yohana wahimbwe Mariko abantu benshi bari bateraniye basenga uyu nguyu nyina wa Yohana wahimbwe Mariko ngo bahora yakoraga ku buryo bahora basenga biga ijambo ry'Imana bituma uyu Yohana wahimbwe Mariko abikuriramo aza kuvamo umuntu wagize umumaro mwivuga butumwa hamwe na ba Paulo na Sila aza kuba umuntu wagejeje ubutumwa hirya no hino ariko uruhare rwaraturutse kuri mama we nanone wareba kuwitwa Luka Luka usomye hariya muri Timoteyo wa 2:11 Pawulo agira ati Luka niwe wenyine ukiri kumwe nanjye shaka Mariko muzane kuko angirira umumaro wo kunkorera wareba kuri Luka wareba kuri uyu Mariko nanone urasanga uruhare runini ari urw'ababyeyi ba ndagira ngo bene data iki kintu bashiki banje tugitindeho mu buryo bukomeye Aristariko uwo tubaha tubohanywe arabatashya ndacyasoma mu ijambo ry'Imana na Mariko mwene se wabo wabarinaba arabatashya nawe uwo niwe wategetswe naramukaje iwanyu muzamwakire aho ni mu bakorosayi 10 na Yesu witwa Yusito arabatashya abo nibo bonyine bo mubakebwe bakorana nanjye kubw'ubwami bw'Imana kandi bamaze umubabaro mu bakorosayi 10:11 hanagera ngo ngaruke kuri wa Mariko warezwe neza na wakagira umumaro mu bwami bw'Imana bashiki banje mufite inshingano ikomeye cyane ihera munda buriya iki umwana azaba cyo gitangira kiri munda ibyo mubaturaho bari munda uburyo mwitwara mukibatwite buzabagiraho ingaruka mu mibereho yabo noneho nibamara iyo bamaze kuvukana none uburere bagenda bahabwa bari ku bibero byanyu babigiraho nibwo buzabagera bo bari cyane cyane mbibutse ko burya umwana ntiyigira kubya abwirwa cyane ahubwo yigira kubya reba birashoboka ko twamushyira muri Sunday school akiga bakamubwira ariko ibyo yitegereza hariya mu rugo niba urya mudasenze niba umushyitsi aza ntimusenge niba mwigira mu magambo yo kunegura abandi no kuvuga ibitagenze nibyo umwana arimo kwigiraho nuko azakura none rero bashiki banje mumfashe twigire kuri nyirakuru wa Timoteyo na nyina twigire ku mubyeyi wa Mariko turera abana tubatoza ibyiza kugira ngo natwe tugire umumaro mu bwami bw'Imana birashoboka twavuga tukabwira abantu ariko ndagira ngo mbabwire ngo burya kugira ngo ugire ubwami ugire umumaro mu bwami bw'Imana ureze umwana ukamurera neza yazavuga utageze wowe kubera nk'uko agenda akurira muri tekinoloji abona uburyo bw'isi mufungukiye ashobora no kugenda akagera kure kandi ngororano ze mwaba muzisangiye kuko ari wowe yaba abikomoraho iyo usomye witonze igitabo cy'abami umwami yimaga ingoma bakavuga ko yabaye mwiza cyangwa mubi bagashyiraho izina rya mama we ahangaha umwuka we arashaka kutwigisha uruhare rw'umugore mu kuba umwana yakubaha Imana cyangwa atayuba bigaragara ngo n'abayobozi beza burya bakomoka mu rugo niho babera abayobozi beza cyangwa se babi bigaragara ngo ntabwo ari kubusa bandikaga umwami bakandika na mama ntibirirwe bandika abandi nuko bazi uruhare runini umugore afite mu kugira igice kinini cy'ubuzima bw'umwana nshuti rero mushiki wanjye nkwisabire akazi kanini cyangwa umuhamagaro munini ufite cyane ushyire mu rugo aba bana bo mu ngo zacu bakure bazi uwiteka bakure bamukiranukira uzaba wubatse ubwami bw'Imana mu buryo bukomeye kandi uzaba indashyikirwa mu bantu bagize umumaro mu bwami bw'Imana nk'uko Loyisi na Unike bakivugwa na bugingo n'ubu banditswe amazina yabo akaba muri Bibiliya Imana
ibakomereza amaboko ubwo butwari ibubashye. Ndagira ngo ngane ku musozo mvuga ibintu by'ingenzi byafasha cyangwa bizashoboza muka pasiteri kuzuza inshingano ze neza. Ndavuga bice, ndavuga ibintu bigera kuri birindwi. Tugana ku musozo w'iyi nyigisho yacu y'uyu munsi. Icyambere ni ukugirana umubano mwiza na Kristo, ukamenya neza ko ari we uzaguha ibyo ukennye byose, akakwikorera n'imitwaro kuruta uko wabitekereza ku mugabo wawe. Iki ni ikintu gikomeye. Icya kabiri, kora wibwira ko Uwiteka ari we mwungeri wawe. Zaburi ya 23 irabitubwira, umwishimire akubere imbaraga. Uwiteka ni we mwungeri wanjye, sinzakena, uko andyamisha, uko anyobora. Ibi nuhora ubyishingikirijeho bizatuma ugira imbaraga. Menya ko inshingano z'uwo mwashakanye, icyo ni cya gatatu, zihindagurika. N'umuhamagaro arimo ntabwo ari akazi gafite kontaro, bityo ntugahungabanywe n'ibyo ahura nabyo cyangwa se nawe ubonamo. Witangazwa n'uko, ngo ni icya kane, mutavuzwe neza, kuko ingororano z'uyu murimo ntabwo ziri hano mu isi. Ingororano z'uyu murimo ziri mu ijuru. Na Yesu yatubwiye ko agiye kudutegurira hacu kugira ngo aho ari natwe tuzabeyo. Kandi ibyiringiro by'umwigishwa mwiza wa Kristo biri mu ijuru. Cya gatanu, wivunwa no gushakisha ishimwe ry'abantu, ahubwo kora ibyiza nk'ukorera so wo mu ijuru. Cya gatandatu, nezezwa no kuba umugore w'umukozi w'Imana, kuko bifite ingororano, ufite ingororano z'ububyeyi nk'abandi n'iz'umuhamagaro. Cyanyuma, cya karindwi, irinde kuvuga intege nke z'abakristo n'iz'umugabo wawe, n'iyo mwaba murimo muganira n'inshuti yawe magara, kuko bisenya umurimo w'Imana. Bashiki banjye rero, reka mbashimire uyu mwanya tumaze dusangira ijambo ry'Imana. Twibukiranye ko tuganiriye ngo umugore w'umutima wese yubaka urugo. Duharanire rero kuba aba bagore b'umutima, kuko twabonye ko utabaye umugore w'umutima we, ahubwo we ngo aba ari we ubaye umupfu, ari we urwisenyera. Ntabwo rero kuba turi abagore b'abanyamuhamagaro ari impamvu y'uko ingo zisenyuka, ari impamvu y'uko abana bacu baba bapagani, ari impamvu z'uko gutakaza ibyishimo byacu. Ibyo tutabonye aha twabicije mu bwami bwo mu ijuru, kandi tuzabisangayo. Imana ibahe umugisha kandi ibahe imbaraga, ibahe kunezezwa n'umuhamagaro mwinjiyemo wo kuba abagore b'abapasitoro, kandi murebe cyane ku kugira umumaro mu bwami bw'Imana, kuko bifite ingororano ibikwiriye. Munyemerere dusenge. Turagushimiye Kristo mwiza ko wabanye natwe muri izi nyigisho, kandi dufite ibyiringiro by'uko ugiye kudufasha gushyira mu bikorwa, kuko ari cyo kikunezeza. Ngaho turinde kuba nk'abirebye mu ndorerwamo ngo twiyibagirwe, ahubwo Umwuka Wera arushaho kudusobanurira icyo ushaka kuri buri umwe muri twe. Mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye. Amen. Bifurije umugisha w'Imana.